Turabasuhuje kandi tunabaha ikaze hano kuri iyi channel. Mbere y'uko tubaha ikibanza giherereye hano i Gasabo mukagikunda, tubazaniye ikindi nacyo kiri aho icya mbere twakiberetse, mbese byegeranye. Ni ahantu heza nk'uko muri kubibona, muba muri kureba view ya Kanombe ya Rutongo, hariya si Rutongo? Yego, za Ntarabana, hano hepfo ni kuri kaburimbo, kaje vuba. Kuri moto kugira ngo ugere kuri ibi bibanza se cyangwa hano hantu, kuri moto baguca amafaranga 600. Murabona ko ari ku muhanda neza, ni ahantu heza cyane hateretse kandi hameze neza, aho tugiye kubazanira ikibanza cyiza kandi kinini. Reka tukibagezeho. Ni ikibanza kiri haraguru y'umuhanda, gifite square meter zigera kuri 800, ni kinini, urumva ko kirimo ibibanza bibiri, kikaba gihagaze miliyoni 4. Miliyoni 4 ukaba waza ugafata kino kibanza ukakigura, icyangombwa cyaho ntabwo cyihariye ni ugukuraho ariko kirahari. Ni iki kibanza rero nk'uko mukibona, dore ngiki murabona ko kiri haraguru y'umuhanda, ni ikibanza cyiza cyane kandi kiri ahantu heza. Iyo tuvuga ikibanza cyiza tuba tuvuze ukuntu kiba giteretse na view yacyo n'uburyo kiba kigendeka. Murabona ko ni ku muhanda, ni haraguru y'umuhanda. Aha hantu rero ntihabacike, naho ni hamwe mu hantu hahendutse. Aha rero turi mu murenge wa Rutunga, mu kagari ka Gasabo, yego, umudugudu wo ni uwa Gasharu. Hano hepfo gatoya ni isantire, ni isantire iriya muri kubona, iriya irimo abantu, iriya ni isantire, amazu aramanuka akagera hepfo. Ni ahantu heza ushobora kuza ukaba wahakubita inzu z'ubucuruzi se cyangwa ukahakubita inzu y'umuryango. Ni ahantu heza hanini kandi mu by'ukuri ubona ko hujuje ibyangombwa bisabwa kugira ngo ikibanza kibe cyemewe. Hafite, urabona ko nacyo gifite umuriro, umuriro rwose ugicaho nta kibazo, ni ahantu hafite umuriro. Harya ku kijyanye n'amazi yo nayo ari hafi yaho, ni haraguru gatoya, ni haraguru gatoya, urumva ko ubaye uri umuntu uje ukakigura, ukaba wakwifuza no kuba wafata amazi wayakurura akagera iwawe. Ni ahantu hadakwiye kugucika, ku mafaranga makeya, mutebuke muhahe hano hantu. Murakoze kandi turabashimiye, mugire ibihe byiza.